Samunani z'amanywa mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango aha ni mu kagari ka Musamu humvikanye urugomo rudasanzwe aha bavandimwe bagera kuri babiri baje kugirana amakimbirane ashingiye ku butaka umwe akaza gufata umuhoro maze akabutemesha mugenzi we Chimye umukiza mbonyi ngo mu masaha mu gitondo yasanze muri umunawe amubereye mu ishyamba ari kuri tema ngo ndetse adukira n'umurimo w'ibijumba atangira kukura nibwo ngo yaje kwegera muri umunawe amusaba ko ngo yamuvira mu murima Murumuna we witwa Andere uzwi ku izina rya Besabesa ngo yese atangira kwadukira mukuru we maze batangira kurwana ndetse n'uyu mbonyi ngo bahise bafata umuhoro maze bawutemesha umugabo witwa Besabesa baramwangiza ku buryo bukomeye cyane abaturage bahise bahurura maze baza gutabara kugeza aho baje no kwitabaza inzego z'ubuyobozi z'umutekano maze baza kubakiza ari ku mugabo mu bigaragara yagaragaraga nk'uwanegekaye abaturage bakamuhana amahirwe make yo kubatakiri mu mubiri bitewe n'uko yangiritse cyane kubera ko ngo bamutemye ku buryo bukabije umwe n'umukobwa bari gukura ibijumba bari gukura ibijumba umuhungu uri abajyanye pesa pesa yarari mu rugo mu nzu none harangije yumvisha abana bari gukura ibijumba nibonye nyine nimba yarakoze makosa yo kubarwana ntabwo nuba kwihana nyine ngiye mpageze nsanga garamye hariya kuri sima ariko nsanga nyine atemaguye umutwe Nyine makuru twumvise twumvise ko ari umugore wabo n'abana. Temye? Nta mutemye ibikomere biragaragara. Nta mutema guye rwose. Harimo baranduza. Nuko bahana nyine. Nta kuri nuko bahana. Banyamba. Babura gihamye. Babuze gihamye rero baravuga ati umuntu n'umwera arataha. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo amakimbirane yaba bavandimwe ngo amaze igihe kirekire ariko ngo aya makimbirane akaba ashingiye ku butaka uko murima ngo basigiwe n'ababyeyi babo uyu murima ngo witwa inkura rwobo no bari gupfa kugeza ubu aba baturage bavuga ko ngo uyu mugabo witwa Besabesa waje gutemwa na mukuru we gakunze guteza amahane muri aka gace kuko ngo akunze guteza imvururu kuri mukuru we ndetse ngo yagiye yigamba kenshi yuko ngo azamwica kugeza naho ngo aherutse gukubita umugore wa mukuru we ibi bikaza gutuma bajya kumufungisha ariko ngakimara kuva muri gereza yavuze ko ngazakora akantu ariyo mpamvu abaturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo nubwo ngo baje kumutema hari n'abandi baturage baganiriye na BTN TV bo bavuga ko ibyo uyu mugabo yakoze ndetse n'abana be ngatari ibyo byo gufata umuhoro maze bakawutemesha umuntu bene aka kageni uriya mugabo batemye ahambira hizo gukuta umugore wa sivyo umugore wa bagarukira ku mukuru wa ramure gari wigiye mu mudoka biraga bifata ubusa wari yasobanura ngo yapfe ibintu bya masambi kiniki uyu munsi araga temagura ibitego bita mukuru umugore atabaye nawe aramukubisa abana baraza barita baratabara ababyeyi babo nibo bamugeze kuri abana urumva se ibyo wabibabwira niko abana ibyo wabibabwira aho se yaragiye kugenda nyina yagiye kujya nabo bari bashatse kugira ngo bajye bate bahamushyire kuriya rero kumukura hejuru ni ibintu bigoye kuko urumva yagiye ndetse na mama w'umwana atweretse umuhini akubise uwo mukobwa mu gahanga umuhini ucitsemo kabiri ubwo nyine imyumvire yabo n'ubutabazi bwa bwibanze n'icyo cyo cyangwa amakuru nyayo cyo inkuru rwose uri ureba batemye we yabwiraga mukuru we ngo ahantu hose urahigarurira nkande kandi iyo nkura rwobo ari njye wakayihawe undi akamubwira tese ko nayihawe nk'uko nayashinguye umubyeyi kandi uziko uvuye iwawa kintu twasaba nuko uriya murima uteza rwaserera ugateza rwaserera uriya umaze gutemwa wenda ntagira amahirwe agakira nuko mwari wa buryo cy'umwami muri nahangaho kugira ngo azice Umunyamakuru BTN TV akigera ahabereye uru rugomo muri aka kagari ka Musamu iyi modoka y'umurenge wa Ruhango niyo yaje gutwara uyu mugabo ngo imugeze kwa muganga biti nuko yari yakomeretse ibikomeye abaturage batuye muri aka gace bakaba bafite n'impungenge yuko uyu mugabo ashobora kuhaburira ubuzima aba baturage bavuga ko ngo Besabesa bamubona nk'ikibazo gikomeye muri uyu muryango nubwo ngo yaje
yaje gutemwa na mukuru we ariko ngo nigihazi ku buryo bukomeye bamwe mu baturage bakanavuga ko ngo kwa yatemwe bo ngo batabibona nk'igihombo ngo kuko nk'ubusanzwe bamufata nk'umuntu bananiranye muri aka gace. Umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango maze ngo tubabaze byinshi ku byuru rugomo ariko ubuyobozi bw'uyu murenge wa Ruhango ntacyo bwigeze bushaka kudutangariza byinshi ku by'iyi nkuru kuko ku murongo wa telefone twabahamagaye ariko ntibatwitaba ndetse n'ubutumwa bufi twabandikiye babusomye nabwo ntibadusubiza. Mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Kuri ubu uyu mugabo witwa Nshimye Umukiza Mbonyi ukekwaho gutema murumuna we wapfu murimo umwe witwa Inkura Rwobo yahise yishyikiriza inzego z'umutekano. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango aha ni mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Musamu ndi mu ntara ya Majyepfo. Hari abajaga no mu mirimo bakabakubitiramo n'amabuye n'ose bageze ngo waje mu bwiherero bw'undi kabiri gatatu ndakwibazeho none si umuntu avagigaga umuntu bakaza nani bakavuga ati njewe ndago ndirwa ndi kwiyakwa kamawese ati leta izanyubakira abo ni bamwe mu baturage ba mu mirenge bakanzinze wa karere ka Rubavu bavuga ko ari bagenzi babo bashyirira ku gasozi ngo bitewe nuko babuze ubushobozi bwo kwiyubakira ubwiherero. Ewe mana ni ngo kugasimura ndo waje mu mugoro wetse umwana hari abajaga no mu mirimo bakabakubitiramo n'amabuye n'ose bageze ngo waje mu bwiherero bw'undi kabiri gatatu ndakwibazeho umuntu w'umugabo akajya ku gasozi yabuzwa n'iki si kuje kibuna kimukobye ndahandura araja yajaye si kwiherera hari mu murima none aje wanje gasanga nasize ingufuri none yayica oya bwihera abari ubwanje mwitegeka abo baturage bakomeza bavuga ko ngo kuba ari bagenzi babo batiyubakira ubwiherero ngo biterwa no kutabiha agaciro ni intege ngeze aba bafite ndi banabyiteho hari igihe ugira amafaranga gakagwa mu bindi ndubona ingufu zo gucukura ubwiherero none si umuntu avagigaga umuntu bakaza nani bakavuga ati njewe ndago ndirwa ndi kwiyakwa kamawese ati leta izanyubakira nabyitayeho bazi yuko nibajya bakaryama birabirangiye none se ngo umugabo utaha yasinze kabiri gatatu kane akarangiza ukwezi asinda cyangwa se icyumweru atagira ubwiherero urukubona ko batarakunze inzoga hari igihe umubwiraga inama akaba yanagutuka ukamureka ubw'itangazamakuru ryakubukaga mu kagari ka Nyarutemi twasanganijwe n'amajwi y'abaturage avuga ko ngo rero bahisemo kujya bacukura ibyo ubu bamara kuyituma bakabisiba ni mugende batubwiye ko ubwo bwiherero bwubatswe n'ubuyobozi atari urugero rwiza ku baturage uyu wavuga aho ririndaga abayishe nyir'urugo ndabwo burari ubwiherero bwuzuye ariko daro tubuta bufite bose ni bamwe buriya bujyamo umugabo ajamo busa kwiramo yakwihina kajamo ni leta yabwubatse buriya tureba ni hariye ni leta buriya ni leta yabwubatse muri kubeshya bahoreje bohereje abantu bo kububaka bakagira ibiti bagashyiramo imisumari bakagira abasakari aga bakamuha akabati imyanya ijye bamuhaye irasaguka none si nihishemo bambona oya narone kandi abaturage bakomeje badusobanurira uko bumva ubwiherero bwiza bukaba bwubatswe ubwiherero buzima usanga bwubakishwa amatafari ndetse waba utabonye amatafari wakubakisha n'ibiti ugahoma kuko hari n'amazu abaturage barimo y'ibiti bahoma ugasangamo harimo umukubuzo uyobora umwanda ugasanga harimo ikigaro cy'amazi ku buryo ukigiyemo wese wa ugiye muri wese agomba gukoresha ibyo bikoresho birimo kugira ngo amasazi adatuma kuri wese agasohoka hanze agateza umwawo kandi fose ukayipfuka ubwiherero bwiza bwakubakwa n'amatafari warangiza munzi ugateramo simanda abaje barahagarara bangiza ukajya koropa bikamanuka hasi icyakoze abaturage bakomeza bavuga ko ngo bagerageza kugira inama bagenzi babo bashyirira ku gasozi ngo ariko bakanga bakavunira ibiti mu matwi waje kuvuga bakakubwira ngo nifumbire si muri make n'umwanda buretse nyine kuzafatwa n'ubwo buyobozi naho umuturage ngaho ndabwo yamushimaho ubwo twajyaga ku biro by'umurenge bakanzinze kugira ngo ubuyobozi bw'uyu murenge budufashe kumenya icyo bugiye gukora kuri iki kibazo Uwizeyimana Josiane umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge akidukubita amaso yahise ajya mu modoka ari nako ahitamo gusiga abaturage bari baje kumureba gusa abaturage bakavuga ko ngo kuba ari bagenzi babo bashyirira ku gasozi ngo ari igisebo kuri bo bityo ko ngo bagiye kubagira inama turiyemezwe kuko twebo tubonanye namwe dusanga abo bantu bameze uco tubabwire tubabwize ukuri nibashake bazadutuke Jacques Twishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.
Na abasirikare 23 bo mu bihugu bya Afrika y'Iburasirazuba mu mitwe y'ingabo zihora ziteguye gutabara aho rukomeye East African Standby Force aho bari bamaze ibyumweru 2 bahabwa amasomo azabafasha guhugura abagenzi babo ku bijyanye no kubungabunga amahoro. Major Faustin Nkuranga wo mu ngabo z'u Rwanda na Lieutenant Colonel Isaiah Gicuki ongesa wo mu ngabo z'igihugu cya Kenya ni bamwe mu bashoje ayo mahugurwa. Bavuze ko amasomo bahawe azabafasha gutegura ingabo mbere y'uko zoherezwa kubungabunga amahoro mu bihugu birimo intambara. Twabonye ibishya byinshi, twabonye imwe nko gutegura ingabo mbere yuko zijyaho zigomba kujya, bakamenya aho bagiye hameze hate, bakamenya ibibazo bihari, ese igitera umutekano mucyaho ni iki, bakamenya uburyo bwo kuzashyira ibyo bagiyemo mu bikorwa, bakamenya ibizakenerwa, ibyo byose twarabimenye. Urumva rero twamenye ibintu byinshi. We have been here for the last 2 weeks. And I'm really happy and appreciative for the organizers of this course. We do understand the issue of security, the mix in forces, and it is important and crucial for us as members of the Eastern Standby Force ibi bikaba ari ingirakamaro kuri twe abagize umutwe w'ingabo zihora ziteguye gutabara aho rukomeye, tukaba rero twiteguye kandi dufite n'ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa ibyo twize dufasha abayobozi kugira ngo umugabane wacu wa Afurika ugire amahoro n'umutekano mu buryo bwose. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'amahoro Rwanda Peace Academy Colonel Retired General Rutaremara yavuze ko ubumenyi butandukanye aba basirikari bahawe buzabafasha kwigisha bagenzi babo ibijyanye no kugarura ndetse no kubungabunga amahoro aho bikenewe. Kugira ngo ujye kwigisha no kugomba kuba ufite ubumenyi bw'ibyo wigisha, ubwo bumenyi barabuhawe, ariko icya kabiri ni ukuba ushobora kuba ufite methodologie yo kwigisha nk'umwarimu. Hari igihe abantu bibwira ngo umuntu wese yakwigisha, ariko ntabwo burya ari byo. Abantu biga kwigisha bakiga methodologie, so bakuyemo ibintu bibiri, bakuyemo ubumenyi bujyanye n'akazi ka staff officer n'ibyo bakora byose kuri headquarter, ariko ikindi bakuyemo ubumenyi bwo gutanga inyigisho nabo bakaba bazi abandi. Bagiye rero guhugura bagenzi babo bari mu bihugu byabo, ibyo rero bizafasha ibyo bihugu kugira iyo capacity. Murabizi buri gihugu gifite icyo twita standby force. Iyo standby force rero buri gihugu kigiye gihugura wacyo n'iki bituma ubwo bumenyi busakara, ariko ibyo icyo tubatezemo nuko kwigisha ntiguhagarara, bazakomeza batangiye amahugurwa. Asoza ku mugaragaro aya mahugurwa, umugaba wungirije w'inkeragutabara Major General Andrew Kagame yasabye abashoje aya mahugurwa gukoresha neza ubumenyi bahawe kugira ngo bazabusangize abandi, kuko ari ingenzi cyane mu kubungabunga amahoro. Aya mahugurwa yarahuje abasirikare bakuru yashojwe kuri wa gatanu, yari yaratangiye tariki ya 26 z'ukwezi kwa munani muri uyu mwaka, akaba yari yitabiriwe n'abasirikare bakuru 23 bari baruturutse mu bihugu 6 bya Afurika aribyo Djibouti, Ethiopia, Kenya, u Rwanda, Somalia na Uganda. Gaston Nirembere, BTN TV.